rero ubwo Jenoside yakorewe abatutsi yahagarikwaga Uyihabimana Kantano yarahunze ahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwaga Zaire icyo gihe. Wikipedia ivuga ko muri Kongo ari naho yaguye hagati y'umwaka w'1998 n'umwaka w'2002 azize virusi itera sida. Yakane ni ya gatanu bati agomba kuba kantu muri Kigali y'umugi kuva uyu munsi kuri Pasika ejo nejo bundi akantu kateganyijwe muri umugi wa Kigali ndetse nuko itariki ya karindwi ya muri umwe mu bakunzi bacu dusabye kumusubiramo amateka y'umunyamakuru wa RTLM witwa Gahabimana Kantano. Uyu ngwe yakoresheje umunwa wicishije abatutsi batagira ingano muri Jenoside yakorewe abatutsi. Uyu Habimana Kantano rero bice byerekeye ubuzima bwe twabashije kumukusanya reka tuyibagezeho. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro nubwo inyenzi nkotanyi zo zitayashaka. Ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda? Nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utarico? Ahandi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV. Intsinzi TV irashimira bakoze subscribe inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha. Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda. Ubundi uyu Habimana Kantano avukiye ahitwa muri komini Muyaga mu cyahoze ari perefegitura ya Butare ubundi mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo. Habimana Kantano yamenyekanye cyane nk'umufana wa Rayon Sport wayoboraga itsinda ry'abafana banda aho Rayon Sport yabaga agiye gukina hose. Kubera uburyo yafanaga ni bake mu barebye umupira w'amaguru mu gihe cye cyangwa se bakurikiranye batazi ingoma yabaga avuza mu mikino yose ya Rayon Sport. Uretse ibi kandi Habimana Kantano ari umunyamakuru kuva mu myaka y'1980. Mwaramutse mutese ahiwanyu byifashe bite hani Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda mbese wagira ngo ntibarara ijoro n'iryacya badaturikije abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke nyuma amasasu yaceceka umuntu akumva aruhutse ariko ndakeka yuko wabagira ngo inkotanyi nyine bazumvishe yuko bahagaze neza kuri bariyeri ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa. Intsinzi TV gusa mu kazi ke k'itangazamakuru yamenyekanye nk'umwe mu banyamakuru bari bafite ingengabitekerezo ya Jenoside no kwanga abatutsi ku rwego ruhambaye. N'ubu yuvuze Habimana Kantano hari abakubwira ko ari umuntu mubi babonye mu buzima bwabo bwose. Kantano yakoresheje umwuga w'itangazamakuru nabi cyane maze aho gufasha umuryango mugari w'abanyarwanda usenyesha amagambo ye y'urwango yavugaga ntacyo yikanga. Nababwira yuko ibintu mwamuhaye gatumagura cyanguye nabi natumagweho gatatu ariko birakaze birakaze ariko ngo bibaha kuraje kabisa murindire uwo mwobo w'amazi ejo atazagira inyenzi iwunyuramo. Kuva urugamba rwo kubohora igihugu rwatangira mu kwezi kwa cumi mu mwaka w'1990 leta y'u Rwanda ariyo ubona Habyarimana Juvenal yafashe intambara ririmo ihanganisha na RP Inkotanyi yihinduriye amoko hagati y'abahutu n'abatutsi imaze kubigenza ityo hese ikoresha itangazamakuru mu kugaragaza umututsi nk'umwanzi ndetse no kumurwanya. Rero Kantano wari umunyamakuru wa Orinfor yakoze ako kazi neza kuva mu mwaka w'1990 uretse kuri Radio Rwanda urwango ku batutsi rugaragaje mu nyandiko yandikaga mu kinyamakuru kimvaho n'icyo cyari kimwe mu bigize Orinfor. Zimwe muri izo nyandiko reka tuzivugeho. Reka mpere kuri nimero 865 y'imvaho iyo isohotse mu cyumweru cya tariki 22 kugeza tariki 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 yasohotse harimo inyandiko nyinshi nk'iyitwa Nyirabikari Helena wanditse inyandiko igira iti amatagisi yagize uruhare mu kunyanyagiza inyanga Rwanda. Kandi muri iyi mvaho harimo inyandiko ya Habimana Kantano yise ngo inkotanyi tuzatsinda. Muri iyi nyandiko ya Kantano amagambo akomeye ari mu rwango rukomeye ku nkotanyi ati inyenzi turi dusimba turya imyenda intare nk'uko duco tumwe tw'inyenzi twiyitaga cyangwa se inyanga Rwanda zarwigema zishobora kutubuza amahoro zikadutesha abantu ibintu n'igihe yegereko kuvuga ko zadutesha umutwe kugeza ubwo zidutsinze burundu ndekeka ko ari kwisuzugura bikabije. Nyuma ikindi kitwemeza ko tuzatsinda inyanga Rwanda aho zituruka hose ni ingabo y'umutamenwa Perezida Habyarimana turamburiye ubumwe tubukomeyeho niyo umwanzi yakwita ku rutare. Nanone mumvaho nimero 867 yasohotse mu cyumweru cya tariki ya 5 kugeza tariki ya 11 mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1990 harimo indi nyandiko igira iti
inyenzi turazitsinze. Mu mwaka w'1993 Nahimana Fredina wagize uruhare mu gushinga Radio RTRM yahindutse umuyobozi wayo nayo yari igiye gutangira imirimo yayo. Icyambere yakoze rero no gushaka abanyamakuru arazi ko bazamufasha gukangurira abantu gukora genocide. Ibyo Kantano yakoreye nibyo yavugiye kuri RTRM ni byinshi, gusa hari ingero zimwe z'amajwi y'uyu mugabo amateka asigaranye n'uyu munsi wumva kumvugo wabura kwishe. Nkubwo hatariki ya 6 mu kwezi kwa 4 mu mwaka w'1994 amasaha make mbere y'uko genocide itangira, Habimana Kantano ati: ya 4 ni ya 5 bati agomba kuba kantu muri Kigali y'umugi kuva uyu munsi kuri Pasika ejo nejo bundi akantu kateganyijwe muri uyu mugi wa Kigali ndetse nuko itariki ya 7 rero ubwo genocide yakorewe abatutsi yahagarikwaga, uyu Habimana Kantano yarahunze ahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwaga Zaire icyo gihe. Wikipedia ivuga ko muri Kongo ari naho yaguye hagati y'umwaka w'1998 n'umwaka w'2002 azize virusi itera sida. Ubarwanire ngiki cy'Imana iremera umugabo ikamutandukanya n'umugore ntabwo iba yabikoreye gusa kwikinira cyangwa se umwe muhi ibinibi bitandukanye n'ibindi binibi. Ikina nuko umugabo nyine abagomba kuba umugabo, ariko rero ni ibintu bikomeye cyane. Umugore nawe ashobora kuba umugabo, ni ukuvuga mu bitekerezo no mu migirire. Abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa 6 itariki ya 4 z'ukwezi kwa 6 1994 turabashuhuje mwese, tubifuriza amahoro n'ubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni n'ababirigi hanyuma n'abandi bandi bose bifuza yuko uru Rwanda rutagira amahoro. Ibyo ari byose Imana nibishaka tuzatsinda kandi amahoro agaruke mu Rwanda, kandi umuntu abirebye iyo umuntu agenda bireba bisuzuma asanga mu by'ukuri bitari kure na gato. Mwaramutse mute se ahiwanyu byifashe bite hani Kigali mu by'ukuri haramutse ijoro rituje, uretse abantu nyine abantu bari kuri za bariyeri bafite imbunda, mbese wagira ngo ntibarara ijoro n'iryacya badaturikije. Abo ngabo rero nibo batuma umuntu agira yenda nk'agatima gahagaze buke, nyuma amasasu yateteka umuntu akumva aruhute. Ariko ndakeka yuko wabagira ngo inkotanyi nyine bazumvise yuko bahagaze neza kuri bariyeri, ariko rero mu by'ukuri ayo masasu bapfusha ubusa, tuba tuyakeneye. Ubundi mu by'ukuri ntawagombye kurasa icyo atabona, kuko uyu muntu arashya icyo atabona urebye n'ubuhubutsi. Ntabwo ari ngombwa rero kurasa icyo umuntu abonye cyose, icyo wikanze umuntu arasa icyo abona. Mu by'ukuri rero urebye i Kigali haramutse ijoro ryije neza, uretse ko nyine ryari igikara hari umwijima ukaze. Hanyuma nko mu gihe cya 11 niho umuntu yumvise ibisasu bya Kabutindi, ibisasu bya Karahabutaka by'ingabo z'u Rwanda byajyaga gukangura inkotanyi aho zisinziriye mu myobo, aho zagize indiri hariya mu ntoki za Gisozi, za Kicukiro, mbese mu nkengero zose z'umujyi na hariya za Rebero. Ibyo bibombe rero bizituraho zigisinziriye, dore ko umunaniro wazishe. Ubwo noneho ntihaburamo izipfamo nka 20, nuko ubwo bakaba barekeye aho. Ariko rero mu kanya amaze kumenya yuko amakuru y'imirwano maze kumenya yuko muri iki gitondo nko mu 10 inyenzi inkotanyi zongeye gutera ahari ingabo z'u Rwanda kukivugiza, hanyuma rero barasakirana kugeza n'ubu rero bakaba barimo bakirasana. Ariko iyo urebye mbajije abasirikare bamwe barimo banganiriza mbabaza ntese ubwo barimo banterefona, none ndababaza ese murabona inkotanyi zimeze gute koko mu by'ukuri? Batumva mu by'ukuri inkotanyi ziri mu mazu y'abaturage hano kukivugiza zanze kuvamo, ariko rero nta ngufu zifite mu gupfa guhanyanyaza nyine by'ubukotanyi byo gukomeza kuruhanya n'igisinde, tukabirizamo rero iyo migambi yazo yo kunyuza ibitekerezo byazo mu manama nkariya ya ONU, hanyuma tugakomeza rero tugahatana, kuko twebwe nidutsindwa koko bazadutsira urubanza, ariko nidutsinda ntawe uzaruducira. Ntabwo bizaba bibaye ubwa mbere icyemezo cy'inama y'umuryango w'abibumbye kitajya mu bikorwa, kuko hari henshi byabaye nk'uko Ananiya yabibabwiye. Ni uko u Rwanda tugaramye
tukaburizamo icyo cyemezo kandi inshuti za RTL mu gahaguruka akaba ari mu tuburanira kuko buryo yiburanira kenshi usanga atari byo ntabwo rero nta muntu w'umucamanza mu rubanza rwe kandi ntano tugusubiza ni wakoze Ananiya abatwumva mukomeze mugire umunsi mwiza Radio yigenga ivugira hano I Kigali Radio Sempa Radio Sansis ivugira ku 196.94 kuramba no kuramuka bavandimwe abatwumva mwese aho mutwumvira hose Radio yanyu Radio RTLM irabashuhuje mwese mukomere mwihangane mu bihe bikomeye ibyo byose n'ukwikomeza umuntu agakomera si igihe cyo kurira si igihe cyo kuganya si igihe cyo gutaka cyane cyane iyo umwanzi ukugarije cyangwa ugushyize mu byago ari umugome uteye ubwoba nk'inyenzi inkotanyi mukomere rero mwihangane aho muri hose ari abari mu Rwanda hagati ari abari muri Blende ari abari iwabo ari abari mu bihugu bidukikije mwese kuri iki cyumweru tariki ya 3/7/1994 turabatekerezaho mwese turabashuhuje muri iki gitondo muri kumwe na Habimana Kantano hanyuma na Ntezimana Jean kuri tekinike kugeza saa sita rero ni turabagezaho umuziki n'ibiganiro bishyushye n'iri joro rero naryo ryakeye hano i Kigali ariko bene Kagome bene Museveni Nyenzi Nkotanyi bikomeje kutwoherezaho ibisasu bitubutse binini cyane bya kirimbuzi ariko rero mu by'ukuri urebye turabimenyereye kuko burya ngo akabi kamenyerwa nk'akeza ibyo bisasu abana byabakuye imitima bigeze aho bakajya babiseka abantu byabakuye imitima bigeze aho barabikwepa abo bihitanye bikabahitana ariko umenya birengeje kamere ubwo rero nyine no kumirwa ariko ntacyo kubabara siko gupfa ibyo byose bizagera aho ngaho bishyire hanyuma mbere yo gukomeza rero ubutumwa bwanyu nkinga mukomeze mwumve impanuro y'abikindi ahanurira inkotanyi azibwira ko zizashyira byanze bikunze mu gihe bene se bahinzi bose bazaba bareba ikintu cyitwa inkotanyi bakakirwanya bakagihiga uro nibyo byatangiye uburyo inkotanyi ibyo aribyo byose ubu ngubu zigomba kuba ziri hafi gushyira ntawamenya kuzibara kuko ziri mu myobo mu bigunda zabaye nk'ingegera zahindutse ingegera z'ibigunda n'iki ntiwabona uko zibara ariko mu by'ukuri hasigaye nkeya cyane niyo mpamvu rero mwumva ingabo z'u Rwanda zirimo zirirukanka zizihumbahumba hose zihishe mu bigunda mu myobo mu bishanga bahindutse nk'ingurube ndetse no kubabona iyo ubonye inkotanyi muri iki gihe ubona iteye agahinda rwose mu by'ukuri ukibaza abantu bohereje abo bantu ngo bitwe inkotanyi ubazirukana abanyarwanda mu gihugu cyabo uribaza bikakuyobera abaturage rero namwe mukajya mwumva izina ngo inkotanyi gusa izina ngo inkotanyi rikaba ariryo rigukura iwawe rigukura mu bituma udafatanya n'abandi ngo urwane n'abo bantu bitwa inkotanyi ni bantu ki se ko kazi nk'irihari wabise imihirimbiri burundu hatabona uko abita ko noneho barenze ko bameze nabi cyane ubwo rero bamerewe nabi ku buryo gukangwa n'inkotanyi ngo nuko ifite udusasu n'iki mu by'ukuri ikagukura mu byawe ukangara ukagera za Tanzania za Burundi zahe ibyo ngibyo rwose ni ugukangwa n'abaringa ntimugakangwe rero n'inkotanyi muzihangare muzereke ko mutaye muzereke ko mwaketse ko mwashiririye ko mwariye amabyi muzereke yuko rwose mumeze nabi cyane inkotanyi zizabatinya ntabwo zizongera no kuvugwa muri iki gihugu guverinoma y'u Rwanda igiye gukomeza gukorera igitarama amaze babiri agiye gukira abaturage twasigaye hano mu mujyi wa Kigali turakomeye umujyi tuwurwanaho abo bantu rwose mu by'ukuri abo bantu baratekereza iki baje hano mu mujyi wa Kigali upfa agapfa udapfuye akabaho ariko akaba ari kumwe n'abaturage bakaba barwanira uyu mujyi ko burya umuntu ntabura inama yakungura undi ntabura ikintu yabwira abandi ko kujya igitarama ni ahantu kure ushaka inama y'umuntu inuye abagabo bati aba bantu rero baradutereranye ntabwo byumvikana biratuma inkotanyi zikomeza zivuga ziti abantu barabatereranye bagumye mu buhungiro namwe nimuhunge ugasanga ari ab'intege nke kuko bashobora kuvuga bati duhunge ibyo byose uretse yuko abantu nyine ibyo ntabwo babyumva ahubwo n'abari barahunze Kigali barimo baragaruka ariko rero na guverinoma n'ibya mbere mu kugaruka hano Kigali
hanyuma dukomeze turwane ku gihugu cyacu ariko turi mu murwa mukuru wacu bumva nyine yuko mu bihe bikomeye ntabwo aricyo gihe cyo guta abantu Dore maso, turi maso. Oya mukomeze mube maso, igitsure cyanyu nicyo gitumye u Rwanda narwo gihumeka.